rero rero namwifuriza kuza kugira ubugingo ariko ibyo gukora politiki yarakwiye kubyihorera batabyihorera abamutuma bakamuciraho supuradara ku munwa kuri kubyerekeranye na politiki ibintu azajya avuga ibyo yishakira n'ibya politiki bye ntabwo ndamubwira ko abarebe niba nyumva reka gukomeza gutandukanya abana b'abanyarwanda abo bana bamaze kugira imyaka 25 ibyo mwakoze amarorerwa mwakoze ibyaha mwakoze ibyo mwibye uburyo mwateye Kongo mukita miliyoni 12 mugaba mwarishe mu Rwanda miliyoni y'abantu mwiruka mwegeka abahutu gusa ngo bakoze jenoside mwarayiteguye mwaraberetse urusyo kugira ngo umuntu uko mufata igihugu imureke aho ngaho ibinyoma byanyu n'ubujura bwanyu byose tumaze bose mwaratwishe mugano wa mukecuru ariko ntimuzatumara mubegera mubesha abanyarwanda ngo nibo bapfushije bonyine ubu mwabicengeze no mu bazungu ari kugira ngo mufate igihugu koko ubu se ikigura ko nshobora kuzibagirwa abantu jewe bangomukaho cyangwa se ngomukaho bageze kuri 27 bishwe muri ya ntambara mwateze igihugu ngececeka rero mwaje abantu beza bisi ngo bo kutubera ntabwo ngomba kujya mbi twarapfushije twese yabo wo mwita umuhutu yabo wo mwita umututsi mu Rwanda twarapfushije ikindi ngomba kongeraho ntabwo bari kwica abantu miliyoni b'abatutsi batari bari mu gihugu sinzi iyo mu bibana bene ngibi ariko abantu barapfuye imibare yanyu muratanga miliyoni muri 600 uzavuge abo batutsi bati biteye isoni ikinyoma kwiba kwirata n'ibyo nubwo yaramwigisha abana ko hari ikintu cy'ingengabitekerezo cyagiye mu mutwe w'abantu ko muzagikuzamo imbunda ikomeye wowe kabarebe uceceke urikira ngo n'ubundi urashaka gutwika igihugu kandi uzakwemera ceceke cyangwa se niba udashoboye guceceka shobuja agucecekesha isoni bari kuvuga abana ku manywa tureba ngo tuzaceceka urugamba rwa politiki natangiye nzarugwemo ariko nzarugwamo ari uko mvugiye abanyarwanda nyuma ya 1994 rero murabyumva ko abantu bagiye bagasa n'abanyanyagiye bakagerageza ibitero byose usanga bifite similarities uko muri 1995 na 6 bisuganyije bava za Kongo bakinjira bagatera mu majyaruguru ni kimwe nk'uko na 59 61 na 2 na 3 inyezo zisuganyije nazo zikagira gute zigatera ariko nyuma zikagira gute zigatsindwa zikaguma zigasubirayo n'abandi naho mwarabibonye ko 9 na 5 na 6 na 7 bone ko bari benshi cyane barateye baratsindwa bagira gute basubirayo ariko gusubirayo ushobora kwibeshya ngo intambara bayivuyeho no ntabwo ariko bimeze basubiye kubera ko baneshejwe iki gihe cyose rero bari muri iyi organization bafite amaraso mashya bafite imitekerereze yindi bafite imikorere yindi iyi technology mufiteho access nabo bayifiteho access murarwanira ku rubuga rumwe ndetse hari n'abari hano abo baba hano ubona bintagondwa ajya mu prison mu gitondo akavayo yavayo akaza ari wa wundi nubwo bamusubizayo akaza ari wa wundi bafite abantu babo ariko twebwe dufite igihugu dufite means hari igihe bibeshya bakavuga bati mwamaze imyaka 30 natwe harabura hone kugira ngo 30 igere rero umwanzi we ubu ngo bari organiza internere mu gihugu baba bahari ariko baba bahari avuga gusa ngo ari muri opposition nta kidutwaye nta kibazo ariko igishaka kwiyita opposition hano mu Rwanda ni cya kindi gifite ingengabitekerezo ikihishamo kikihisha muri opposition ariko mu by'ukuri ari ingengabitekerezo urabigereranya ukareba SSRP irangana ite
vis-a-vis imbaraga igihugu ubu ngubu gifite. Ikibazo cyakabaye iyo threat n'imbaraga z'igihugu byaba bishaka kungana cyangwa se birutanaho gatoya. No, nubwo tuvuga ingengabitekerezo irahari, ingengabitekerezo ndayanga cyane, kuko niyo ari umuntu umwe mubonamo miliyoni y'umuntu, kuko ni mbi cyane pe, ku buryo ugiye no kumukubita ngira ngo yamukubitisha imbunda dufite iruta izindi zose kugira ngo umenye ko arangiye. Urebye abo bose bari muri Congo FDLR, bari mu Burundi, bari muri Uganda, biyorganiza, aho abantu bavuye aba 59 bavuye za Nyakivara na za Toro, ubu niho bari, niho biyorganiza. Abari Burayi, yes, bari organiza. Ariko ese dukeneye ko bagera ku level yindi cyangwa kuye kuguma aho bari useless batazigera bagira icyo urakoze cyane ku ijambo no kugira ngo mvuge ku byo Bwana Kabarebe wahoze ari minisitiri w'ingabo, akaba ariko n'inshuti ngira ngo hari ya Kagame, kubera ko ibyo avuga ntaho bitaniye n'ibya shebuja. Kandi mu Kinyarwanda baravuga ngo umwambari w'umwana agenda nka se, umenya n'umwambari w'umugaragu nyine agenda nka shebuja. Kabarebe ibyo numvise ni ibintu iby'urukozasoni byo kuvuga ko ari ikintu yita ingengabitekerezo kigenewe abantu bamwe. Nabo nyine arabasobanura uretse ko atabavuga nyine ngo yerure yature, ariko ubu ari wese utaba umwana arumva ibyo ashaka kuvuga. Iyi mpuruza rero ya Kabarebe igiye uko mbibona, arasa n'umuntu ushaka kuvuga ko abahutu aho bari hose bagomba kubatsembatsemba. Sinzi aho azabigarurira, kuko yagiye avuga henshi bari haba i Buraya, haba muri Amerika, haba muri Australia, haba mu bihugu bya Afurika, haba muri Aziya, ntaho atageze. Ababajwe n'uko abo bantu bakiriho, ababajwe n'uko ndetse bashoboye kujya biga. Kongo yabonye n'amazina yabo, abitwa ba Habimana, abitwa ba Nsabimana, abitwa ba Twagirimana. Twagirimana ntiyashyizemo Twagiramungu, ni iryanjye ari irizungu ahari. Abo bantu bose rero ndabizi ni gushaka guca imigani nyine bene ayo mazina. Amazina asa n'amagenurano menshi bakavuga ko ari amazina ngo ya gihutu. Ibyo ari kuba byiza yo bitwa ba Rwidegembya, ba Rwubusisi, rwa Butogo, ba Rwakagara, nuko n'abandi ntabwo ikindi kibona avuga na ba Rudahigwa na ba Rwigemera, ba Rwampungu n'abandi nk'abo. Ayo mazina kuko yagiye abaho kandi tukamenya bene. Ikintu rero kigomba kuzumvikana ni ukumbabarira, kuko ikibazo cyababaje ni ikibazo kirekire cyane kandi kirangira mu mateka. Abanyarwanda n'abanyarwandakazi aho bari hose bagomba kwirinda imvugo nziza. Abanyarwanda bagomba kumenya ko twakolonijwe n'abazungu, ibintu baducengerejemo byatugiye mu bwonko kugira ngo bizatuvemo, bizafata igihe cyane. Umututsi ni iki? Umututsi afite uko agenda. Umututsi agomba kuba yarabaye umutware kandi akagira inkomoko. Yagira inkomoko mu Banyiginya cyangwa se akayigira mu Bega, akayigira se mu Batsube cyangwa se akayigira no mu bari nk'abo b'Abashambo. Hari abantu baje u Rwanda rumaze guterwa n'abantu bavuye za Ankore, bavuye muri Ankore, bavuye wenda mu Bunyoro, bari bafite uko bagendereka. Ariko so kuvuga ko umuntu wese ufite 1.90 m cyangwa se akaba agenda agororotse afite n'imbavu zigaragara agomba kuvuga ko ari umututsi. Abatutsi bafite inkomoko byoroka. Abahutu bose numva uko umuntu yabita, habayemo abagaragu, harimo abo bita abahutu, harimo abo abagererwa, harimo abo bita bake, harimo n'abami babo. Igihugu cyari gifite uko kigenda, cyari gifite abami aribo bita abo ngabo b'abahinza nyine. Urumva ibi niba mutazi amateka y'igihugu cyanyu murashize.
uzishinga abo bantu birirwa babwira ko babarushije rirerire n'imbavu ndende bazabamara inyigisho y'umuntu kugira ngo itandukanye na Hitler biragoye cyane no kugira ngo abana bazayihakane batiga amateka yabo nabyo bizabagora. Ejo bundi nongere musubiremo umwana yaraje avuye iwabo ku Kibuye yumva ko ari umunyarwandakazi ko nawe ashobora kujya mu irushanwa ry'abakobwa bakaba bamutora. Umukobwa ntaho yarapfuye nawe bashatse kumusegena kuko yasitaye akaba yaravuye mu rwara ibyo ntacyo byari bimutwaye. Uwo mukobwa nabonye afite imbavu ndende, umukobwa ni mwiza pe, ariko baramwanjamye ngo bene wabo ngo bari muri MRN ndetse namenye ibyo ari byo. Umuntu abahindutse shitana ako kanya n'imishinga bamuhaye barayimwambuye kubera ko ari umutukazi. Iyi mvugo y'aba bantu iradusenyera igihugu. Aba bantu kugira ngo bavuge imvugo, iyi mvugo ni ya Kagame abantu bamwohereza abantu kujya kureba muri jardin, wabivuze sinzamuvuga nubwo kabiri bivuze ku maradi wazivugiye kandi ari cyangwa Kagame azamuvuge. Abo bahutu bagiye abo bita abahutu sinzi naho ntabatutsi bari ariko nabo bita abahutu. Kagame ararakara cyane timo barabirukana n'ibitiyo byabo n'iki byose batima navire muri jardin ngo we ntabwo ari bakorerwa ngo ibyo bita ngo national reconciliation. Aba bantu rero mugomba kubagendera kure mukigisha abana banyu amateka y'igihugu cyabo. Reka rero niba wemeye reka wenda mu kantu gatoya uvuga ibyo nubwo yatangiyeho by'impunzi. Impunzi rero babigize ibintu bitangaje nuko baraje bavyegetse kuri abo bahutu nk'uko babegetseho jenoside. Impunzi nta muhutu n'umwe udashaka ko umututsi ava mu Rwanda. Ariko jewe ndavuga mu kuva mu mwaka w'igihumbi mu mwaka 1959 urumva ubundi mukuru ariko nigeze kuba umwana umwana udafite umutima ampulisi niko bavuga mu Kinyarwanda. Ibintu ndabizi kuko niyo nari ntangiye kwiga mu ishuri bita ngo rikuru kuvuga secondaire ni kuvuga ko nari ubwenge bwo gutekereza. Narabibonye na muntu wandeze abatangiye intambara yo kugira ngo ubwo bwicanyi cyangwa se abantu bagara abatutsi, ariko Benzinge yarabisobanuye ubwo Benzinge mu bagendaga nawe atwika amazu ayasenya. Ibyo bita ingabo z'umwami nta n'umucisha. Ingabo z'umwami zisha abantu ku rurembo zikicamo witwa uyu mugabo Secyugu, abandi bakagenda kwica abantu mu kiliziya cyane cyane ubu yasimbona simbibona bamutsinda imbere ya kiliziya n'abandi nkabo. Rero bumva ko abo bahutu bagomba gutega amajosi bagatema kugeza igihe ibintu birangiye. Nabo baravuze bati tugomba kwirwanaho, abatwica n'abatware nabo bagiye mu batutsi bamwe b'abahinzi. Ibyo abatutsi b'abahinzi byabaye ejo bundi mu 1994. Urumva abantu b'abatware barahunze bajya cyane cyane muri za Uganda, abandi bajya i Burundi, abandi sinzi niba hari abagiye muri Kongo. Niba bararagiyeyo nabwo ni bake. Abo bantu bahunze ntabwo nubwo bari bageze ku 25 kuko ni impunzi. Impunzi zongeye guhunga gihe ki kuko iki kibazo kirakomeye cyane kugira ngo abana bazabyumve. Abo bahunze ndavuga ko ari abatware cyane cyane n'abagaragu babo bamwe bagiye babaherekeje ndetse banagumanayo. Abari bashoreye inka, bari batwaye ibisabo, bari bagize bate n'ibyo. Ariko zini impunzi mutajya muvuga cyangwa twe tutavuga ni impunzi z'umwaka kimwe mwaka w'igihumbi 1960 n'impamvu zayo kuko abimpunzi za mbere twavuze impamvu zazo byatewe n'uko hari amashyaka, biterwa n'uko abantu babona bashobora kujya mu bintu bya demokarasi, bati nitujya mu bintu bya demokarasi abazungu niko babishaka butegetse tuzabwamburwa n'uko niko bimeze. Byateye intambara y'ingabo z'umwami, umwami zishyiraho atabwiye n'abazungu aribo bagitegeka igihugu. Ibi rero biri byo muri 1960 mujye mutekereza ikintu kimwe ndabwira abana bato. Mutekereze ku mwami Kigeli yavuye mu Rwanda akajya gusaba uruhusa kwa Harwa, uruhusa karubura ibyo bakunze kubihisha, naranga ko atamuha viza yo kujya muri Kongo ngo kujya kwiguriza umunsi mukuru wa independence ngo yatumiwe na Lumumba. Ibyo nabyo simbizi niba Lumumba ari we watumiraga ajyanyo, ariko ngo ashaka kubona na secrétaire général Dag Hammarskjöld wari wagiye muri ibyo birori. Ntabwo uvuga ko banabonanye, ntabamenye ko babonanye. Ntabwo abimenye yavuze ko uwo muntu atazagaruka mu gihugu. Nuko byagenze
kuyasuzugura ubutegetsi bw'ababiligi bwari buriho. Umwami rero atakiri mu Rwanda bati ibintu bigiye gusamba, inka ntizizakamwa, intoki zizateka, amasaka ntazongera kwera, ibintu bigiye gucika, birakomera cyane. Abantu bahunze ku bwinshi, cyane cyane babwirijwe n'abamuti n'abashebuze n'abandi yandi ko bagomba kuva aho ngaho ko igihugu kigiye kuzamba. Bwari ubwa mbere kandi ko kumwa amahunga yagiye kumva nta nubwo yahunze, ndavuga Musinga, kandi bahereye kuba musimbura Kigeli yasimbiwe nande ko mubizi. Abantu bo barahunga ku bwinshi, ibyo mubwira je nuko ari umuntu waje kubwira data ko agomba kuba. Ntabwo ari ibintu tugomba kujya duhisha n'amateka. Icyo nzi nuko iwacu mu bahungu batandatu hari mukuru wanjye umwe wahunze yagarutse muri 1972 kubera ko umwami atari mu Rwanda. Urumva abo bantu rero iyo baza kuvuza induru babwira abana ko abahutu bagirukanye mu mwaka w'1966 na 1961 barabeshya. Na Kagame azajya hagaragara buri gihe ise yaviriyemo. Ibyo ko tagiye muri biriya bya 1959 ujye mubigisha ukuri. Abo bantu rero babwira ko abantu babagize n'amaswa kabisa. N'abantu babicanye n'abagira gute nibo bagizanye ibitekerezo ngengabitekerezo. Iki kintu rero nkaba nibwira ko ngeze muri 1963 kuki impunzi kuko nicyo mvuga. Impunzi zo muri 1963 zituriyemo abantu batera igihugu, ndavuze muri 1961 zishaka kugarura umwami. Ibyo ni ibimenyetso birahari na za YouTube birahita abantu bagomba kuyiga. 1963 barateye bagira ku birometero 12 by'umurwa, no kuvuga i Kigali. Abadushubijeyo n'abasirikare bake bari bahari ariko bafatanije n'abazungu bari bakiri aho ngaho, abo bitaga abangwa parakomando. Ibya 1963 gituma bivuga nuko nanjye nari i Kigali tujya kwihisha inyuma y'amabazo bavuga ko abantu bageze ku Kanzenze. Ibyo bintu byateye imvururu mu gihugu. Abahutu cyane cyane abo mu Gikongoro hari abantu bari batangiye gushyiraho abatwari bazabatwara ko abandi babavanya, baratangira baricanye bikomeye muri ako karere. Ibi bintu rero abana ntibabyiga barebe sinzi yabaga hari no muri imyaka hari yataravuka simbizi iyo yari ataravuka, ariko araza nuko hari nibagiwe kubwira amazina ko hari n'abandi bitwa ba Rwakadigi izo batazaye bagira ngo bafite amazina ya LW nibo bonyine b'abatutsi. Ibindi n'ibyo ngibyo ibi rero byo muri 1963 byo ni ikintu gikomeye cyane kugira ngo abana bakimenye. Ntibyahagarariye aha ngaha, ndi muri groupe scolaire inyenzi zarateye zifata hariya mu Bunyenzi nyine aho bita aho ngaho hari muri Nyaruguru. Ibintu biracika, abantu barahunga, abantu bahungira muri izi za groupe scolaire. Abazungu nibo babihagaritse cyane cyane aho ngabo muri ibyo bitaga mu marisho komeye, bavuga ko inyenzi ziri Burundi n'iziri Uganda zigomba guhosha. Izanye i Burundi rero zagiye kubona babikeba zaragiye, inzo bagiye Dar es Salaam, bajya za Nairobi, bajya kuba za Kampala. N'ibyo ngira ngo umwami we yari yaragiye imbere yaje kuba Dar es Salaam, hanyuma ajya no kuba Kampala. Kagame arabizi kuko yigeze ngira ngo umwami yigeze kumugirira neza, niba kibyibuka simbizi, ariko iyo si ibyanjye ni ibyabo mu mateka yabo. Urumva imbere yo by'inyenzi kugeza muri 1967 kuri Kabarebe we yumva ko abahutu bari barafashe ubutegetsi, kuko niko bita ntabwo ari abanyarwanda, nk'abo basekireri batari barimo cyangwa se abatutsi bari batagitekanaga nabo ngabo bita abahutu bari mu binshi uko ndaza amazina yabo. Uko byumva bari by'ibyaha bakoze kuba barazanye ubutegetsi bwa Repubulika, kwabo abantu bafite ingengabitekerezo yo gukomeza kurwanya abatutsi, ko namwe bana turi kumwe mugomba kuzakora uko mushoboye kose mukabarimbura. Bariya bose bagiye za Zambia, bagiye za Malawi, bagiye za Mozambique, barakize. Abari Buraya nuko barize ibintu nk'ibyo. Iyo ngengabitekerezo mbi kubabika bagombye gupfa. Umuntu yumva mugenzi we cyangwa inshuti ye magara ariwe perezida wa Repubulika yagombye kumuvanaho, takongera no kubumbura umunwa mu Rwanda. Nta kintu bagenda babeshya ngo ubwiyunge, nta bwiyunge bushobora kubaho abantu nk'aba ngaba bakiriho. Ikindi nshaka kubwira abantu,
impunzi zateye u Rwanda mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo umwaka kimwe ibasubiremo umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo cyenda mu kwezi kwa cumi. abo bantu batera baje baturutse i Bugande nibyo taruye mu Uganda yabo nibo baje baturutse. izi mpunzi zabaye i Uganda ngira ngo zarababaye cyane kurusha izindi mpunzi. ibintu zivuga izi mpunzi zabaye i Uganda ni ibintu bikomeye cyane. niba rero barababaye nibareke twigorore, ariko bareke kumeza kwigisha ibintu by'amacakubiri, abahutu bakoze ibi, abantu bagize bate. ibyo bintu babireke ko ntabwo dushobora kuzabana mu gihugu twebwe nk'abanyarwanda, bamwe bari hanze abandi bari mu mahanga. ntabwo bizashoboka. ahubwo njyaga bakabareka madamu mbabarire gatoya ngiye wenda kurangiza kuko ikiganiro kigomba kuba kigufi. kigomba kuba kigufi ariko abanyarwanda bagomba kubyumva. ibi bintu rero Kabarebe yavuze ni ibintu buri munyarwanda wese agomba kwigaho kandi akabibonera igisubizo. igisubizo rero mu minsi ishize cyari cyatanzwe bitangwa n'abana b'abanyarwanda batitaye ku bibazo by'abahutu n'abatutsi byabaye mu mateka yabo. urugero ntanga ni Sankara n'abana bangana nawe bari bafite imyaka 12 mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na kane. aba bana barashaka impinduka mu Rwanda kugira ngo abanyarwanda twese tubane. natwe dukuze biradushimisha kubona ko tuzajya ikuzimu, rero katuvuge ko tuzajya mu ijuru abana bacu babana. urumva ibi ijambo ndabisubiramo byo Sankara yavuze kugira ngo byumvikane neza kandi Kabarebe yitonde. Sankara yavuze ko inkotanyi zateye igihugu biza kugeraho zica umuperezida wabo ashaka kuvuga umuperezida w'abahutu. ntabwo yavuze we ni umuperezida w'abanyarwanda, ariko ibyo tubirekeraho kandi kuko niko byari bimeze kubera ko mwebwe ariko mu mwitiko yari umuhutu. icya kabiri, mumaze kumwica batwahukamo baratwica. turi icya kabiri. icya gatatu, namwe ntimwatugiriye impuhwe mwaratwishe kandi ntaho habeshya. mwebwe mwaje mwica abantu bose kugira ngo izi mpunzi zaje zivuga ko ziteye igihugu ziturutse Uganda, mugomba kuzitondera. aba bantu ntabwo bakiri abanyarwanda. Kagame yarabyumva kuko yagiye no kwiga muri iriya shuri ngo yigagamo muri Estados Unidos ngo first school sinamenya. yagiye ari umugande nabo Bakabarebe n'abamenye byabo bagiye ari abagande. se kuki yumva abandi bo badashobora kuba abanyamuzambike cyangwa abanyakenya cyangwa abatanzania? ni kubera iki yumva ko abantu badafite uburenganzira bwo gukora mu gihugu cyabo? ibi rero ni ibintu nanone numva byagomba kwitabwaho. ibyo Sankara yavuze ko abanyarwanda bose bagomba gushyira hamwe bakora n'urugamba. ariyo mpamvu yatumye we na bagenzi be bashyiraho ziriya ngabo za FLN. ndagira ngo rero mbonereho ibi ngibi, ndagira ngo ingabo za FLN nuko ibintu byifashe muri iki gihe zateye Kabarebe ubwoba kuva zishyizweho. ntabwo zashyizweho mbere, ntabwo zashyizweho nyuma y'uko avuga aya magambo. ibi rero ni ibintu bikomeye cyane. aba bana bacu nimubahe uburenganzira bwo kugira ngo babane muri iki gihe, bazabane n'igihe tuzaba tutakiriho. mwebwe mwaje muri abacanjo mushaka kurya, mwarariye, mwazanye n'amabondo. ibyo ni ibigaragara. mwafashe byinshi, mufata iby'u Rwanda mufata n'ibya Kongo. wowe Kabarebe uzi ko wagiye muri Kongo ukabona shebugita amajoro, mwongeye gusubirayo kubera imizigo mwaribagiriweyo mutazanye, babasubizayo. none murongera no gushaka kongera gusubirayo mukoresheje umuperezida utari mu amateka ya Kongo. none muririrwa muvuga ko abana bacu batagomba gushyira hamwe koko. ndagira rero ngo mbabwire banyarwandakazi,
mugomba kwiga amateka y'igihugu cyanyu aho bigeze niyo mutungo ibivugwa musicecekere rero muzicecekere abo bakabarebe babukemo nk'aho mwabavuguruje mu bigisha n'amateka y'igihugu cyanyu aba bantu mugomba kubirinda mukabagenderana kure byaba na ngombwa mukabavana no ku butegetsi reka nongere mbivuge aba bantu mugomba kubirinda kandi byaba ngombwa mukabavana no ku butegetsi ntacyo muzageraho aba bantu bakiri ku butegetsi nta na kimwe impamvu ni nyinshi abatutsi bafashije Kagame na bagenzi be yarabamaze abatutsi baje barwana bavuga bati niturwana nabo tukumvikana nabo bizabara amahoro yarabamaze bitangiriye kuri kujya uyu muntu nakabarebe bagomba nuko ntabona mwabona urukiko mpuzamahanga rushobora kubacira urubanza abantu undi batakumajije imbunda nk'uko yabivuze ngo abafite ingengabitekerezo ngo bashakira imbunda spesiyale yo kugira babajanjagura abo bafite ingengabitekerezo bagomba kwicwa n'ibane nabo bana ngo biga bafite amazina wataraye abatutsi biteye isoni nkaba rero ngewe nifuza iki nifuze kumvikana mwumva amagambo yavuzwe n'abantu bababajwe n'abo bantu bavuye Uganda simvuga ko ari bose kuko harimo abantu b'imfuranzi kizaho kuvuga amazina yabo nabo baje ko mbazi urumva kandi bagikorana na ba Kagame abo ngabo bavuyemo hari ababaye ba secrétaire général hari ababaye ba directeur do cabinet hari ababaye bari n'abasirikare b'amajoro ubwo bazimenye abo bantu harimo abantu b'imfura bashaka ko abantu babana ariko bo ntibabishaka reka rero nongere ntangire urugero ndatanga urugero ku umudamu nyakubahwa madamu Rwigara yavuze amagambo sinzi niba mwarayumvise neza rwose kandi yayavuze afite ikiniga urumva yaravuze ati mbese niho yavuze ati saba twari dutegereje aravuga ageze aho ngaho atanga conclusion no kuvuga umusozo ati uko mwaje simwe twari dutegereje muri interahamwe zo mu rwego rwo hejuru cyangwa niba atari interahamwe z'ubundi bwoko biteye isoni ayo magambo yavuye mu mudamu wigeze kuvuga ati ndi umututsi utavangiye ni imfura mu magambo make bakabaye ntitugiye baturuka wenda Kagame bavuze ibisekuruza bye birazwi uriya ntabwo nawe igituma yica abandi nuko azi ko atari umututsi usanzwe i Burundi nibo bazi kubisobanura bene bari abatutsi bayita abaganwa bene wabo ujye mutekereza ko bene wabo Kagame aribo barangije ubwami bwari buri bw'abanyarwanda ni nabo mujye mubitekereza kuba rutari ngo yavaho nta bwami bwagiyeho uwo musinga yategekiwemo n'abakuru ba Kigenza aribo ba Kabare n'abantu b'intagiko n'abandi nk'abo ngo bamaze kwicara umwami n'umuryango w'abandi bahunze bagiye bahunguka ubundi bagira ngo bagaruke nabo bagiye basubirayo kubera iyo ngoma ya Kagame ibintu sindi no bitekerezaho ko Musinga yategekewemo ndetse bikaza no kuranira n'abazungu bakamwirukana akajya kugwa muri Kongo ntabwo Rudahigwa yimye ariko ashyizweho n'abiru nk'uko byagendaga kera ashyizweho n'abazungu nta mwami ushyirwaho n'abazungu agombaga no kwemerwa mu gihugu uwamusimbuye twavuze uburyo yagiye ibintu rero by'ubwami bwarangizwe n'iwabo wa Kagame y'ubwami nta kibirwa yashyize nk'ubwe abeshya ko ngo ari bwa repubulika aba bantu rero nabo kwitondera Kagame ubundi ni umuganwa ntiyagombye kujya yishinga bakabareze bashobora kuba barabaye mu butingi nawe uzi niyo bakomoka none bayigisha abana ngo bo kuba hamwe jewe ndagira ngo mbwire abana bato bazakurikize imvugo ya Sankara kandi nibabona Kagame bakabarebe bafite ngo imbunda zikaze zo kwica abantu bafite ingengabitekerezo bazahagurukira bavuge ko ari urungano no kubatemera ko igihugu cyabo gishobora bibisambo babicanye badashaka ubumwe bw'abanyarwanda abantu bagomba guhaguruka kubera ko igihugu ari icyabo bari gukangatamo bakibohoje aho kuko bakiboshye twarakibohoje niyo murakibohoje abantu bakabahunga njyewe ndashaka ko
abanyarwandakazi banyumva ibi ngibi mvuga ni ibintu bikomeye cyane. Ni muve mu bintu byitwa amoko, ni mube abanyarwanda kanoni, ni muvuge ikinyarwanda, ni musenge imana yanyu ikinyarwanda nibiba ngombwa, ni mwongere musangire ku ntango imwe, intango y'ubumwe. Ariko mureke ababisha b'abajura baje bashaka gukira gusa no kuvuga ko bazatutsinda mu bihugu byose turimo. Ni mwebwe mubwirwa rero, niba mwumva ko muzatsindwa mu bihugu murimo abantu banyu mubige kubera ko kabari yabivuze nishahu ryego. Ariko rero ndumva tugomba kurema umunyarwanda umwe, tukagira urugamba rumwe, tukarutsinda kandi tukaba umuntu umwe. Niba mukabyemeye nibyo, ubu tuzakomeza turi mu mahanga twirukanwe n'akabari. Murakoze. Murakoze nyakubahwa Bwana Twagiramungu. Mu by'ukuri impamvu tuba tubiyambaza nuko tuzi ko bari abantu mwarabanye, yego nubwo mutabanye igihe kirekire, wenda tukibwira tuti kuri mwebwe ntabwo bibatangaje kuko wenda hari n'izindi ngero mwarabonye bitwara kuriya cyangwa se bavuga amagambo nkariya. Abantu niba rwabuze isoni bugize no kuvuga ngo ngiye ngo nakurangiza akabari, ntabwo kabari nize ko nano n'ubuze ko yagiye kubeshya hirya no hino ngo unagiye ku murini ngo mvuga ko ngo igihugu ngo baza ngo gibize ngo kizakomeza giteke ngo nabize. Sinzi ukuntu n'umusani uwo muntu urabizi n'igihugu ndamuvugishije nje kuba minisitiri w'intebe n'imfunguzo nizo nagombaga kuba, nta bindi sinari muzi. Nabonaga ari umusore ataramera kuriya ndetse nabonye imyaka n'imitindi nanjye sinavuga iyanjye nawe ntakavugiye. Ariko sinzi ko uwo musore uko yari ameze iki gihe ashobora kuvamo umuntu uvuga ibigambo nka biriya bimeze nk'amasasu za grenade zimuva mu kanwa z'inzangano gusa. Ndetse niba kuvuga ati abantu twarabishe twabishurwa nyamunyagwa nihaye agahenge noneho batumara, kandi koko niko byagenze. Reka madame ngagira ngo nkubwire ibintu bikomeye cyane. Ntabwo dushobora kuva mu gihugu cyacu kubera abajura bakijemo. Urumva abantu barashaka no kongera gufata igihugu cya Kongo, baragifashe uwo nguwo yagiye gutegekayo bakivamo bubarara ku shebuza no kuwo bari bamaze kwica ntibyashobotse. Rero uwo nguwo ngo barashaka gusubirayo. Nuko aba bantu mubitundiri mubahe akato, amafaranga barinje barayafite bazagenda, amadege baraguze bazagende ariko dusigare mu mahoro. Ntabwo rero bakomeza ibintu byo gukomeza kudukanga hirya no hino, noneho duhinde imishyitsi ngo noneho baratumara n'icyo kibuno ngo baguze cyo kujya batubafisha. Mugani wa abandi hari bitumye nibuka iby'umukecuru yatubwiye. Turi hariya Ikibeho njyewe na Sendashonga, ngo twagendaga tubahumuriza ariko umukecuru umwe aranga ati ntabyo mutumuriza, muratwishe igihe navuye ibyumba mutwirukansa kugeza ahangaha nta kimwe. Baravuga ngo murazatwica ariko ntimuzatumara. Nicyo yatubwiye. Turasohoka twumva dufite ishavu ukuntu yabivugaga. Birumvikana ko wenda atabaye akinariho, n'ubu niyo ntabwo yabakiriho kubera imyaka ishize ari myinshi. Ariko abantu barishwe Ikibeho 8,000 umuntu akica akirirwa yigurura ngo wazanye no kwica abandi ngo muri za Zambia na za Zimbabwe na za Mozambique na hehe no mu Burayi. Ariko rero umwana wa ntuza wa uyu nguyu bandikaga mu kinyamateka cyitwa Kangura niyo wendera aba bantu nibo bishe umwana wangeze hasanirwa. Umwana yarize yari mutoya ibyo by'amatiku ntiyarabizi ibyo tunawe nabonaga afite imbavu nk'izabo, yari umuganga ariko baramwishe. Aba bantu ntabwo tuzabakira, bakomeje gutya tukabihorera ntabwo twabakira. Niyo mpamvu rero ngewe ndivugira ku mugaragaro nshyigikiye abana b'abanyarwanda bazashyira hamwe bakarwanya ubutegetsi buriho, cyangwa se n'ibyo batangiye gutinya hari bakomeza kubatongoza babeshya hirya no hino. Barahagurutse abana bari mu Rwanda, bari bafite ababyeyi babo mu Rwanda, batandukanye n'abana barerewe muri biriya bintu by'amarira n'akababaro, baje bafite umuco wo guhora. Baratandukanye byanze bikunze. Kabare n'ibintu avuga biriya ni ibintu bamupakiyemo nawe, ntabwo agomba kubipakururira mu bana barokotse. Barokotse babisha bari kumwe n'intera hamwe zari kumwe n'inkotanyi. Nibyo usanga aravuga ati namwe ntimwatureke. Abantu barakomeza guhumiriza ngo
uriya yaravuze ngo ntawe uzarenga ngo umurongo utukura ngo nzabica aho twica ari icyo uriwe uwo nguwo uri ku butegetsi uwo murongo avuga yaciye mu Rwanda n'igihugu cyane acamo imirongo itukura ninde wakimuhaye igihugu ni icyacu twebwe abanyarwanda ntabwo ari icy'uriya muntu abyumve abishyire mu mutwe azabitekerezeho kugeza agiye ikuzimu igihugu ni icyacu umugani cyangwa se ikibazo wabajije urasa n'uvuga ngo uwo muntu mwari muziranye ikindi ushaka kongeraho ni iki sinziranye n'uriya ijambo ni ukundi rishyira hari abampaye udukoti bigeze bampana sinigeze nsangira nabo bampaye udukoti abandi navuze ko nibafata igihugu noneho tujye kwitegekera kubera ko hari ibigoryi reka ibyo byo kunze bya byondo bimenyereye kandi ntacyo bizantwara abaguye ku rugamba si bake urugamba rwa politiki natangiye nzarugwemo ariko nzarugwamo ari uko mvugiye abanyarwanda nta kindi nagira ngo rero muri Akabarebe yabwiraga ruriya rubyiruko bari bari kumwe ariko nabo batari kumwe nabo bafite uko babyumvise nk'abo ngabo arimo kuvuga ubu nyine ngo bari za Malawi za Lesotho za he bo ngubu bo ubwawe ubutumwa wabaha ni ubuhe wowe imvugo wabaha ni iyihe icyo wababwira ni iki bamaze kumva ririya jambo ry'umuntu ukomeye muri kiriya gihugu cy'u Rwanda bakora iki ijambo nababwira si irindi ijambo ni uko bagomba kumenya amateka y'igihugu cyabo nabivuze mbere ntabwo bagomba kuguma muri za Malawi aho bacira imigani ngo barakize ntawe ukije mu gihugu cy'amahanga cyane cyane ibihugu bya Afurika ngo uzakire kuko bamenye ko ngo ukize ngo uryame neza bashobora kukwiyenzaho ibyo byose bakabigusiza ugataha mwebwe nimukore ku buryo mugaruka mu gihugu cyane nta yandi magambo mfite nimukore ijoro n'umunsi mugaruke mu gihugu cyane muzakigarukamo mu mahoro Kabarebe na Kagame bavuze ko ubutegetsi babuhaye rubanda murabyanga bazavaho ku ngufu izo ngufu ni izanyu namwe muzafata imiheto nk'uko bayifashe muze mubavaneho upfa kutica rubanda gusa ntukakore nkabo upfa kutica rubanda ariko sinzi icyo abantu bagitegereje ariko mujye mumenya ko igihugu ari icyo Mungu yabahaye ari icyanyu atari icy'abantu rero barazoka twiyemeza ahubwo kugira ngo twacike intege twese no abo bana bari hanze abari muri Mozambique abari muri Malawi abari muri Zimbabwe abari muri Afurika y'Epfo abari mu bihugu by'Uburaya abari mu bihugu bya Aziya byaba bya Australia n'ibindi bihugu by'Amerika mugomba gushyira hamwe niba mudakurikiza ivanjiri yigishijwe n'umwana muto witwa Sankara murashize niba murikurikiza muzatsinda aba bantu bavuye bari bindushyi bafite bakaga n'usi bavuga ibyabo ntabwo rero bavuga ibyabo n'abantu babo bari bakize ntabwo bigeze bamutsindika Kagame no ikakora azi ko ubutegetsi nta muhutu cyangwa se umututsi wo hasi ugomba kubufata ntihagire umbaza ngo wite ndetse ntabwo murebe ibyo yakoze uzamurebe umututsi ugeze gutera hejuru ashaka ko yategeka Kagame ariho akaba akiriho bose yarabirukanyije abenshi bari muri za Uganda abandi bari muri za Kenya abandi bari mu bihugu by'Uburaya abatashoboye kwica vidamo none ngo iki nabwira abana ni barakomeza bazuje batinya umuntu nkuriya ngo siyenda shonga yarenze umurongo utukura yawuciye mu kihe gihugu mbese ni cya papa wese cyangwa nicyo bamushyizeho umurage icyacu twebwe naciye umurongo utukura uzabireba nzamwica ukagira ngo Imana rurema yamanutse ivura ushobora kwica abantu bayihemukiye we iyo itazapfa ibyo gupfa byose ndakwirirwa mbivuga ntabwo azahakana ko kigera atari mwene wabo nararebye yanze no kumuherekeza reka abantu baba bafite ibintu by'ibitekerezo utamenya ntabwo rero ikiganiro cyongeye kugira ibiganiro by'amateka nagira ngo kurwanya ingengabitekerezo twumvise ko twese ubu ngubu turi mu mahanga dufite iyo ngengabitekerezo ko baguze imbunda ikomeye cyane yo kujya batwica reka mbabwize ukuri nibwira ko abo bana batangiye urugamba nta bindi bitekerezo mugomba kugira Kagame ntimukamuhakweho ujye mwibuka ko na bene banyu baciye ubuhake rero niba ko baciye ubuhake ntimukagira ngo ni yanyu mwirwa mubuza hirya no hino ngo n'abahutu gusa hari n'abandi bagiye bagira ibyago kubera kutumvikana wenda kuri bimwe no kutumva amateka
ntabwo abantu nka ba Bwanakweli bwa Nyirimigabo cyangwa bwa Nyirimigabo yari ibintu none ntabwo abo ngabo bari abantu bo gukinishiriza, ni abantu barwaniye ko habaho demokarasi mu gihugu, ubwami bwa kera bukavaho hakajyaho umwami ugendera ku mategeko y'igihugu yashyizweho. Abo rero nabo barapfuye, ntibashakaga ibyo ba Kagame bashaka. Ibyo babo ba Kagame ntabwo ari byo bivuga. Hari abandi b'abasaza barusha kubaho b'abapasiteri babaga i Nyanza, mujye mugenda mu babaze bazajya babasobanurira abantu bari. Aba rero ngira ngo itaza gutuma mvuga n'amagambo menshi ndabona nayavuze. Nagira ngo ariko mu gusoza kuko murimo kuvuga ku ijambo rya Kabarebe, mugira icyo mwamubwira. Ni iki mwamubwira? Kabarebe namwifuriza kuza kugira ubugingo, ariko ibyo gukora politiki yarakwiye kubyihorera, batabyihorera abamutuma bakamuciraho kuradara ku munwa. Kuri kubyerekeranye na politiki, ibintu azajya avuga ibyo yishakira n'ibya politiki abizi. Ntabwo ndamubwira Kabarebe niba nyumva, reka gukomeza gutandukanya abana b'Abanyarwanda. Abo bana bamaze kugira imyaka 25, ibyo mwakoze, amarorerwa mwakoze, ibyaha mwakoze, ibyo mwibye, uburyo mwateye Kongo mukitsa miliyoni 12, mugaba mwarishe mu Rwanda miliyoni y'abantu, mwiruka mwegeka abahutu gusa ngo bakoze jenoside. Iyo jenoside mwarayiteguye, mwaraberetse urusyo kugira ngo umuntu uko mufata igihugu imurekere aho ngaho. Ibinyoma byanyu n'ubujura bwanyu byose tumaze kumenya bose mwaratwishe, mugana wa mukecuru ariko ntimuzatumara. Mubesha Abanyarwanda ngo nibo bapfushije bonyine, ubu mwabicengeze no mu bazungu ari kugira ngo mufate igihugu koko. Ubu se ikivuga ko nshobora kuzibagirwa abantu jewe bangomukaho cyangwa se ngomukaho bageze kuri 37 bishwe muri ya ntambara mwateje igihugu. Ndeceka rero mwaje abantu beza bisi ngo bo kutubera, ntabwo ngomba kujya mbi twarapfushije twese. Yaba uwo mwita umuhutu yaba uwo mwita umututsi, mu Rwanda twarapfushije. Ikindi ngomba kongeraho, ntabwo bari kwica abantu miliyoni b'abatutsi batari bari mu gihugu. Sinzi iyo mubivana bene ngibi, ariko abantu barapfuye. Imibare yayo muratanga miliyoni muri 600, muzavuge abo batutsi bato. Biteye isoni, ikinyoma, kwiba, kwirata, n'ibyo. Nubwo yaramwigisha abana ko hari ikintu cy'ingengabitekerezo cyagiye mu mutwe w'abantu, ko muzajya kuzamo imbunda ikomeye. Wowe Kabarebe uceceke urikira ngaho. Niba bundi urashaka gutwika igihugu kandi ntizakwemera. Ceceke. Cyangwa se niba udashoboye guceceka, shobuja agucecekesha. Biteye isoni, mwene kuvuga abana ku manywa tureba ngo tuzaceceka. Komeje kuvuga iby'uyu musore Sankara yaza kuba nk'umuntu w'umusaza, ntabwo ari kwegera. Sinari kumushyigikira njyewe. Kubitekerezo ntabwo byari bihuye ntabwo byari kuba bihuye n'ibyanjye. Byaranangaje kuba umwana nk'uriya yatugira ibitekerezo. Ikindi rero ndarangiriza kuri iki, ntabwo tuvuga ngo ibintu byatangiwe ngo tuzasubira inyuma. Mugani wa Sankara ntituzasubira inyuma, kandi kuko nibyo. Ngira ngo ababyumva mu byumve mu bitekerezo cyane, murangize muvuga muti u Rwanda n'urw'Abanyarwanda si urw'umuntu ku giti cye, cyangwa se rw'umuntu ku giti cye n'abagaragu be kabo bakabareba n'abandi babo. Ibyo bintu byararangiye, tuzabirwanira mpaka tuvuye mu mwuka ubizwa. Haya ni madamu ijo kurutira. Murakoze.